hagira inkuru ugiye guhinga dodo se cyangwa ugiye gucuruza ubugoro nka nyagukuru wa n'ukuri kwibesha biba ukaye nta muntu wo kwisa imana utakwibesha n'ikimenye imenye umwana Yesu Kristo w'Imana waremwe kandi akanabyarwa mu isi yacu hari imana yamwohereje nawe yaribeshye ngo yibeshye ibyo yagiye mu kuko bikarakora abantu inzoga barasinda barasara abandi baranasambana ba Petero batangira kujya abana ngo ngiye ndigo kwita ibeshye skujefu hariho tumuhamagara nawe utajya gusobanura ukuye kuri ngo wamubonye ari gutere amaze cyangwa kabiri nibyo ukibaza yateretse amashu ya Pascal abo rizo ushobora umutima utaturika kwa muteka mu gutesha umutekano kwa muteka mu kwe utangiye kuntesha umutwe ariko ukabona nza ni kimwe utangiza gakora wamagaye ugenda gushaka wowe ntabwo mushaka mama mutera nito mutuvuga nabo yaranandanje wumva nta kintu cyo kuvugana emera buryura kagaba we ni dara yimuteye cyane rwose nayo imurumye dakari yo jana tera zigafata ameze nk'isaka papa urunye vaba ari bakoga batambuka inyuma urashaka ko muteri ndoro kanga hayi jeho nimeze nk'umwa munsi ashaka kubyara abana zatunga abana nk'ijana genda ngo ayerande be kwa gatanu jana azaze muteri ya are you sure Emmanuel bise mu kobwa te bwaga wateye inda abo singuno nje bikubwira no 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 Yesu.